ese umuntu ashobora kugira urukundo ntagire irari? Ese iyo ufite irari n'urukundo ruba ruhari? Ibyo ni ibibazo bigoye gusubiza, ariko urukundo n'irari bikunze kugendana. Ariko hari igihe kimwe gishira ikindi kigasigara. Abantu bakubwira yuko urukundo rwihanganira byinshi. Urukundo rufite uburyo ruza ugakunda umuntu ukabona ibindi abandi batabona. Rimwe na rimwe umuntu akakubaza ati turiya umuntu wamukundiye iki, ntushobore kukibona. Urukundo iyo ruhari noneho na ryarari rikaza birahura. Ariko noneho irari ni rya rindi ubonera umuntu ukamugirira irari bwacya cyangwa se hashira iminota ryarari rimaze gushira ukibaza uti uyu muntu njya kumusaba urukundo narebaga hehe. Hari ubwoko butandukanye bw'urukundo. Hari urukundo abavandimwe bakundana, mugakundana kuko muvindimwe mwabyawe n'umubyeyi umwe. Hari urukundo mushobora guhuza kuko muri inshuti ikakugirira neza n'iki ugasanga mufitanye urwo rukundo abantu bose bakarumenya. Hari urukundo abantu bakundana kuko bifuzanya badahuje ibitsina, umugabo n'umugore, umuhungu n'umukobwa bagakundana, ugasanga urwo rukundo rugize gute, rurakomeye, ukifuza ko umuntu akubyarira abana, ukifuza kubana n'umuntu ubuzima bwose, ukifuza ko ukundana n'umuntu ariko noneho ntatahe iwabo mugahuza mukabana. Uyu munsi hari n'abakundana bahuje ibitsina, ugasanga abo bantu nabo barakundana kuko bageze gute, bafite ikindi kintu bahuriyeho. Donc dushobora kuvuga ngo bari abantu barakundana, bari abantu ni inshuti, kuko inshuti nazo ziba zikundana. Ariko noneho hano reka twibande ku rukundo rw'abantu badahuje ibitsina, umugabo n'umugore, abantu bifuza kuryamana. Ugasanga umuhungu aje gutereta umukobwa amubwira ati nagukunze, bakazagezaho no kuryamana bakaryamana. Iyo ako kantu kajemo ko kuryamana rero ni irari. Ariko hari n'igihe noneho ureba umuhungu akareba umukobwa akumva aramwifuje, akumva barashaka ko baryamana. Nta gihe kinini baziranye, nibwo bagihura, nibwo bakivugana, akifuza ko baryamana. Noneho hari n'igihe abibwira umukobwa yamugezaho icyifuzo cyo kuryamana, bagahita gute, bagahita baryamana. Iryo ni irari, ntago harimo urukundo. Kuko iyo bukeye mu gitondo bakabyuka cyangwa se amasaha runaka nyuma, buri wese ashobora guhita yigendera n'undi akigendera, ntibazongere no kubonana. Ese wavuga ko rwa rukundo rwagiye? Bivuga rero ngo itandukaniro ry'urukundo n'irari rirahari. Ahubwo wowe ujye uvuga uti uyu muntu turimo dukundana turakundana cyangwa n'irari. Muhungu mukobwa uzatandukaniriza he urukundo n'irari? Wita cyane ku mubiri w'umukobwa cyangwa uburyo umuhungu ateye. Abahungu akenshi bakunze kureba ku mabuno y'abakobwa, kareba igituza cye, kareba isura ye, kareba ukuntu aseka, kareba ukuntu avuga, kareba ukuntu agenda. Hari n'igihe n'isura utayitaho, gusa uburyo ateye n'uburyo afite igituza ugahita wumva uvuye mu byawe. Hari n'igihe udakeneye kumenya izina rye, ashobora no kubwira ati nitwa Rine, bigahita birangiriraho. Ahangaha noneho bikarenga, nturebe uburyo ateye gusa, ugahita ugerana kure ukareba pozisiyo wamufatamo, ukareba muri mu buriri ukuntu byagenda. Niba rero ibingibi muhungu bikubaho, iryo ni irari. Mukobwa niba uhura n'umuhungu, kareba uburyo ateye, kareba iminwa ukavuga uti buriya yasomana gutya, ukuntu ateye buriya byagenda gutya, ukuntu ahagaze, ukuntu yateruye, ukuntu bimeze gutya. Ntumurebe nk'umuntu, ahubwo ugahita ugera kure, ugahita ugera mu buriri. Iryo ni irari. Ikindi kintu usanga igihe hari irari, ntiwita na gato ku byo umuntu avuga, yaba atukana yaba avuga iki, gusa wowe icy'ingenzi nuko uri bumwegere ukamubwira icyifuzo ufite, ukamubwira irari ufite, akakwemerera. Ntumuzi, ntimwigeze muganira, cyane cyane ku bahungu barimo batereta cyangwa n'abakobwa barimo bateretwa, sibyo? Ugasanga umuntu ntimuvugana, mwarahuye, yenda mwararyamanye rimwe, nyuma muratandukanye, ntimwongeye kuvugana n'iki. None ukongera kumutekereza, kongera gushaka kumuvugisha, kuko uvuga uti wabona ngize amahirwe akongera akemera tukaryamana. Rimwe na rimwe yari n'irari, ugasanga mwigeze guhura, niyo yongeye kuguhamagara hari igihe ukuraho telefone, kuko hari igihe irari riba ryarashize, yaguhamagara ukavuga ubuse yananshaka hicyo, ukamwihorera cyangwa ugakuraho telefone kuko udashaka kugera kumubona. Hakaba n'igihe noneho ukamuvugisha kugira ngo wumve ikimuvamo, ukavuga uti wasanga tugiye kongera tugahura. Urimo uratekereza bya bindi mugiye gukora, ni irari rikugira gutera gukurura, ntabwo ari urukundo. Iyo ari irari rero ushaka kumubona gusa kugira ngo muryamane, kuko muhuje irari, nta kindi kintu muhuriraho uretse gusa guhura kugira ngo muryamane. Niyo muvuganye muhurira ahantu mushobora kuryamana. Niyo murimo muvugana nyine ku bintu birebana n'ibitsina, nta kindi kintu,
ntabwo ashobora kukuvugisha mu bindi bintu bitarebana n'iki no guhuza ibitsina kugira ngo murangize iryo rari ryanyu. Rimwe na rimwe usanga uyu muntu kuko muhuzwa n'irari rimwe na rimwe nta nubwo unamwereka bagenzi bawe, uba umuhisha cyangwa se nawe abaguhisha. Niba ufite umuntu uguhishahisha ariko akishimira yuko muhurira ahantu muryamana, muhurira ahantu kugira ngo mukore imibonano mpuzabitsina, musohoka ariko mugasohoka muri babiri mumeze nk'abihishe, nuko muba muhuzwa n'irari nta kindi kintu kirimo. Nta gaciro umuha, ntago umwitayeho, umushaka nijoro bumaze kwira. Niyo urimo umugurira ibintu urimo una spending amafaranga ntago ya spendinga kuko umukunze, ahubwo uravuga uti nawe narya ariko mukanya nanjye arabyinyishyura. Nukuvuga ngo ntago uba umwitayeho na gatoya, nta gaciro ubumuha. Ni wa muntu ushobora no kuguhamagara ati ndarwaye, kuba arwaye se birakureba, nta kintu bikubwiye. Ni wa muntu muhura kuko mugiye kuryamana, mwamara kurangiza igikorwa ugahita wirukanka, ntubura uguhamagaye, ntubura gahunda wari ufite, ntubura ukaba wihuta kugira ngo umuve iruhande. Ni ukuvuga ngo umuntu mukundana n'umuntu muhuzwa n'irari, abo bantu baratandukanye. Itandukaniro rero ku muntu muzahuzwa n'urukundo, uyu muntu muzahuzwa n'urukundo murishimana buri gihe mu biganiro byanyu, ibyishimo biba ari byose, amasaha n'amasaha mushobora kwicara murimo muvuga, ntago ureba iminota. Hari n'igihe wica gahunda kubera ko uri kumwe n'iki n'umuntu ukunda, wa muntu wiyumvamo, ugashaka kumenya ibye, agashaka kumenya ibyawe. Wa muntu wirari we ntuzi n'ahantu ataha, ntuzi n'izina rye, ntuzi niba ibintu byose ntago byitayeho, ariko umuntu ukunda we uba wumva wamenya ibye byose, ubega ubona agushimishije. Niyo muryamanye ntago wicuza ngo uvuge uti maze gukora ibiki. Uramubona ugacya ku maso, uramubona ukumva uratuje, uramubona ukumva utuntu twirukanze mu mubiri. Kubera iki? Uramukunda, harimo urukundo, ntago ari irari gusa. Wa wundi wirari we hari n'igihe muryamana warangiza ukavuga uti mbega ikintu uyu nguyu se bite, ni ukubura uko ngira. Ariko uyu nguyu ukunda we ni ukuvuga ngo uba wumva nyine mwagumana, uba wumva utamuva iruhande. Kubera iki? Kubera ka kantu bita urukundo karimo. Wishimira kumarana igihe nawe, mwaryamana mutaryamana, mwahuza ibitsina mutabihuza, ibyo ntago uba ubyitayeho. Hari n'igihe umusaba ko muryamana akakubwira ati dutegereze, simbishaka, uyu munsi simeze neza, ukabyumva. Ariko wa wundi wirari hari n'igihe umutukutu se ubwo waruje kumara iki, wazaga kunsura uzi ko utari muri mood. Kubera iki? Ugasanga urimo uramwuka inabi. Ariko uwo ukunda niyo abikwangiye utegereza wizeye, nta kibazo uba ufite. Umuntu ukunda by'ukuri mudahujwe n'irari umwereka inshuti, mushobora no kuba mumaranye iminsi mikeya, ariko kuko mwiyumvamo, kuko wumva urukundo rushyushye, kuko wumva ari we, ugashaka kumwereka inshuti zawe. Utarazimwereka ubuzibwira, ubabwira ati kanaka nahuye n'umukobwa, nahuye n'umuhungu, bimeze gute. Rimwe na rimwe hari n'igihe uhubuka, mbyita guhubuka, kwenda mama mutaramarana igihe kinini ngo umenye niba ari we cyangwa atari we. Ariko kubera ko wumva umukunze byakurenze, ukajya kumwereka iki n'ababyeyi bakabimenya ko kanaka noneho yabonye umuhungu cyangwa yabonye umukobwa bakundana. Ariko wa wundi wirari ntago nta wamuhingutsa, nta nubwo ushobora no kumuhingutsa ahantu. Wasanga no muri telefone hari ikizina wamwise, cyangwa utaranayisevinze ugafata imibare yanyu ihera. Umuntu ukunda aza cyane muri gahunda zawe. Hari n'igihe uba ufite gahunda zo gusohokana n'abajama, ukababwira uti simboneka, cyangwa se ukababwira uti kuko gahunda igumaho reka tuhace ndi kumwe na sheri. Kuko biragushimisha kuba uri kumwe nawe, biragushimisha kuba umwereka bagenzi bawe. Wa wundi wirari we ushobora kuvuga uti okay, mfitanye n'abajama gahunda irangira saa 5 z'ijoro, saa 6 z'ijoro, ntacyo. Ukajya muri gahunda y'abajama, byagera saa 6 z'ijoro ugahamagara, cyangwa se ugahura n'uwo nguwo mufitanye irari. Kuki we nta mwanya mwinshi, cyangwa ukabanza ukamucaho kuko uzi ko ari amasegonda, ugahita ujya kureba abajama. Ariko umuntu ukunda umwereka inshuti, niyo bibaye ngombwa ko utagira gute utamwereka inshuti, ariko inshuti zirabimenya ko utari buboneke. Muzanabyumva baguserereza batari ko aha uwo muhungura, aha uwo mukobwa. Kubera iki? Uramuvuga kenshi, atuma wica gahunda kubera iyo mpamvu. Ikindi, umuntu ukunda aza cyane muri gahunda zawe n'abajama bawe na famiye. Ibiki? Urarwaza umuntu akagusura, ugira ubukwe akabwitabira ukabona yaje, kuki? Warabimubwiye. Ariko wa wundi wirari urabimuhisha, nta namenya n'ibyo ari byo. Umuntu ukunda buri gihe uramushyigikira, umubiri uhande, uramurengera. Iyo umuntu amuvuze nabi uramurengera ukavuga uti ariko kuki ukabya.
iyo umuntu amuvuze nabi kuko wumva umukunze birakubabaza, ariko wowe wa wundi niba ari irari gusa ribahuza, hari n'igihe bamuvuga nawe ukicara nawe ugashyiramo ibimusenya ibimuvuga nabi kubera ko ntago ako kantu k'urukundo karimo. Bantu mukunda ugereranye, urimo urakunda umuntu cyangwa n'irari umufitiye, waba umukobwa waba umuhungu, mwese ibi bintu birabareba. Mu rukundo rero habamo ibintu byinshi tutavuga ngo turangize, ariko uko biri nuko bigaragara. Hari igihe ukunda umuntu cyangwa se ukibeshya ko wamukunze kandi utamukunze ari irari. Urukundo bavuga ko ari impumyi, n'irari rero naryo rishobora kugira gute kuguhuma, kuko ntago wumva ukuntu ureba umuntu ugakururwa n'uburyo ateye, ejo mu gitondo wamureba ukumva iseseme irakwishe. Mu gihe undi areba umuntu akumva aramukunze, banamubaza n'impamvu amukunda ntashobore kubisobanura. Ibyo bintu bibiri rero mujye mubyitondera. Niba umuhungu aje kugusaba urukundo, urebe ese n'irari ririmo rimukurura, arashaka ko turyamana ejo akagenda, ese ni urukundo? Niba umukobwa akomeza kukuza mu bitekerezo, ni iyihe mpamvu? Ni urukundo cyangwa ni ukugira ngo mwiryamanire? Nimuryamana birakomeza cyangwa birashira? Ahangaha rero mbere yo kubwira umuntu uti ndagukunda, ujye ubanza ushyireho akabazo. Hari n'uwambaza ati se noneho Barada, nzajya njya kukubwira umuntu umubwira uti ndagushaka, ndakwifuza cyangwa nzajya mubwira ni urukundo ariko umenye ko nta kindi kintu kirimo? Biragoye. Ariko nanone mukobwa babwira ko bakunda, muhungu babwira ko bakunda, wowe muhungu ujya kuvuga ko ukunda umuntu, ujye ureba urwo rukundo rwawe ruzambuka umupaka cyangwa irari nirishira ruzahita rushira. Uyu munsi umuhungu ukunda cyangwa umukobwa ukunda, wibaze ngo duhuzwa n'iki? Turimo turakundana cyangwa turi mu irari? Ngaho mugire ibihe byiza.